Ukuntu byatangiye, haje umuntu w'umusaza ambwira ko hari ahantu afite ho kugurisha ku isoko, bene bo baba i Burayi. Ubwo rero uwo musaza dukomeza kujya tuvugana nawe, kuko byaciyemo hashira nk'amezi 6, nyuma hagati ya 6 na 5. Noneho ariko ubwo mbere haza kuza undi muhungu witaga izina runaka. Noneho amaze kwita iryo zina, umusaza twajya tubonana nawe, ariko n'uwo tukabonana ku ruhande. Noneho dukomeza kujya tuvugana nyine, mbabaza aho bigeze, bakambwira ko biri mu nkiko, dutegereje urupapuro rwo mu impapuro zo mu nkiko nyine zibemerera ibintu by'izungura. Impapuro barazizana, barazitwereka. Yego, impapuro barazizana, barazitwereka, turazibona, turareba. Icyo gihe nari ndi kumwe ndetse n'umunyamategeko w'iwanjye, byose turi kubikora tubyumvikanyeho. Dutangira kujya mu bintu by'ubugure, tubaha avance. Tumaze kubaha avance, turitonda, dukomeza kugerageza nyine gushakisha ibimenyetso uko twabibona ahari ikibazo, tukabura. Ngewe kuri njye nkabona nta kibazo na gito kirimo. Ubwo rero baza kutwaka andi mafaranga, nayo turayabaha, tubabwira ko andi mafaranga ari kuburaho tuzayabaha ari uko tugiye mu bintu bya mutation. Yego, ibimenyetso wabishakiraga hehe? Wabahaye angahe? Amafaranga nabahaye, nabanje kubaha 10,000,000, nyuma yaho mbaha 240, nyuma yaho mbaha 100,000,000. 100,000,000 nizo bafatiweho. Ibimenyetso byo washakaga ni ibihe? Wabishakiraga hehe? Ibimenyetso nashakaga kwari ukugira ngo mbe sûr nimba iryo zungura ryarabayeho. Ubwo hari mu rukiko. Noneho ibindi bimenyetso nashakaga kwari ukuvuga ati: se aba bantu niba ari bo bemerewe kuba abazungura, iyi miryango yabo irabizi? Ariko wa musaza nakubwiye mbere niwe wambwiraga yuko abo bantu ari bo miryango yabo, ku buryo n'amafoto nayerekaga uwo musaza akambwira ati: rwose nibyo, ataba n'iyo miryango yabo. Mwari mwahuriye hehe, ahagana hehe? Twahuriye mu mujyi. Yego, noneho uratubwira amafaranga wari umaze kubaha yose angana iki? Ese ihererekanya byo mwarikoreye hehe? Amafaranga nari maze kubaza ari 350,000,000, 250, mbaha 100 nka none ziba 35. Noneho ejo turi muri procédure yo kugira ngo dukore mutation, turi muri banki, ngiye kumva numva umuntu wari barampamagaye ngo ndimo kwibwa. Yego, bari baguciye amafaranga angana iki? Ubwo butaka bwanganaga gute? Ni ubutaka buri mu inzu, bari banciye 1,200,000. Miliyoni? 1,200,000,000. Bungana gute? Hari ubutaka buri mu inzu nk'ubuso nka 800, Yego, nturebe hirya. nk'ubuso nka 800. Noneho ndagira ngo tubwire, nyuma y'uko bikugendekeye gutya, isomo wakuyemo ni irihe? Ni iki wowe wavuga? Ese uritabaza izihe nzira? Icya mbere, isomo nakuyemo nyine ni uko mbere y'uko ujya kugura ubutaka ugomba kubanza kwitonda cyane, ukagerageza nko kujya muri ARI Center kugira ngo ukurikirane niba ubwo butaka uri kugura ari ubwa nyirabwo koko, kandi ntutuze n'ubundi, ugakomeza ushakisha ibindi bimenyetso. Ubu nicyo ugiye gukora? Icyo ugiye gukora ni iki? Ubu icyo ngiye gukora, ikirego twakigejeje muri RIB, harimo n'abamaze gufatwa barafunzwe. Ubwo hari n'abandi ariko bataraboneka. Hari n'amafaranga RIB yafatiriye y'abo bantu kuri ayo twabahaye, usibye ko ntaramenya umubare. Ubwo ni uko bimeze. Ese ubwo butaka bwari buherereye ahagana hehe? Ubutaka bwari muri Nyarugenge. Hari ikindi ubaza? Ushaka amazi uko yamenyera bariya bantu. Yavuze ko bahuriye mu mujyi. Bahuye gute? Baraje baramwakurikirana just like that? Uburyo Uburyo nabonanye nabo, bo baraje bandeba ahantu nakoreraga. Wari usanzwe ubazi se? Njye ntabwo nari mbazi. Gusa hari nk'umusaza umwe we nari nzi. Uwo musaza rero niwe urebye wabaye nyirabayazana.